Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Musezero mu mudugudu wa Nyakariba nibwo umugabo twaganse Nyuva Vincent wakoraga akazi k'ubunyerondo yaje kwicwa honda guwa amabuye nk'uko bisobanurwa na bamwe mu baturage batuye muri aka gace. Njye nyirako kabari nyine aho ngaho hari habereye imvururu abantu zo mutekano bahaje. Wari umusaza waruvuye kunywera mu kandi kabari duturanye abantu bakunda kwita kwa Maprince. Yaje azi wacu hari hari n'abakiriya bicaye ku muryango babanza no kwanga ko yinjira. Kwinjira araza atumuye intebe yanga kwicaraho ajya kwicara ku meza imeza arayivuna ko ni meza ya plastiki maze kuyivuna abagara bamubwira ati abakira bamubwira ati ntabwo uri bugende utishyuye no meza ayo masaa sita saa nijoro zishyira saa saba Mama Prince baraje n'uwundi avuye nayo mu kazi araza ati njye mukiranye wewe yanjye njye ameza ndayishyura uwo muhungu yazamutse n'uwundi aturutse hano ruguru kwa Manweli kuko ngo yaravuye kunywera muri nokaritsiye yo hepfo araza sanga birondo nyine kuko nayo imaze kubaha amagara mbabwira ni muze munabare ntabwo nshaka abantu baza gutera umutekano mu cyane wacu twe ntambaraga ntabwo tuba dushaka kurwana bamaze kuhagera undi nawe abaraje wagira ngo bari bari kumwe n'uwo nguwo n'ubundi baza barimo arimo atukana abwira abanyerondo ngo ni imbobo ngo ni imbwa ngo ni iki hari harimo umuhungu umwe w'umusore w'umunyerondo aragenda nyine aramubwira ati wa musaza wa muhungu we waretse uriho tukuno umusaza umubaze yavuganye nawe we tuje mu kibazo kimwe nawe twebwe dufite ikibazo twe tujemo ngo ya ngo mwama yibobo ngo ngumva ngo ngukara agasaza ko mwongeye ngo nahita nkica nakarangiza tavuga ati rero mbabarange nago nkwere yangaha tubabarire ugende ujye kurwandira aho wageze gute uwanwereye abagiye ahita ajya mu muhanda ahita aterura ikibuye cyari gihari maze guterura icyo kibuye umumotari wari uri inyuma wari uturutse ruguru iryo bahita rifata ararimwaka yamuturutse inyuma ahita arimushikuza nawe ashaka kugira ngo amuhindukirane ubwo birangira noneho kubera ko hari undi w'umunuza w'umunyerondo w'umwafande wabo uwo bita ngo nafande wabo niwe wayisaza arazambaza ati se ikibazo cyarangiye ndamugani ntacyo birarangiye ati uriya mubyeyi arabirangije ariwe Mama Prince maze kuvuga ati barabirangije birangira noneho bagiye kuki ku kibazo cy'uwo nguwo nanone ubwo bari bamaze kuba benshi nyine ab'umutekano uwo muhungu nyine uwo nguwo warwanye noneho we baba amaze kubona ko ari benshi yahise yongera agaruka mu n'undi muri karitsiye yaravuyemo yaramaze kunyweramo ubwo ni uvuga ngo jyewe nahise n'undi nkinga ndataha kuko nabonaga hatangiye kuba akavuyo utanigira kuryama aba baturage bakomeza bagaragaza ko n'ubundi iby'uru rupfu bitabatunguye ngo dore ko n'ubundi muri aka gace hasanzwe hari ikibazo cy'umutekano muke giterwa n'utu tubari bagasaba ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo abantu bareke kuhasiga ubuzima so buriya bundi nyiri imishinga niyo wipangira gahunda y'intuza y'umushinga wo kugomba kugenda twebwe iwacu nta muntu ujya warwanira ariko karitsiye n'ubundi zinangaza impanuka hano hepfo byo bibaho buri munsi by'imirwano iki bintu nyine biri aho ngaho ikigaragara cyo nyine biba ari bavuga ko ari nk'iki se ni nko umutekano nyine urakorwa ariko abo bawukorera ntago bo bumva ko ari umutekano babakorera ikisabwa rero ni uguha agaciro n'ubundi abo babakora umutekano bakabahaye izo mvuru ntabwo zakongera kuba uko kugeza isaha icyo twita ngo ni irirondo ry'umwuga rimaze gusuzugurwa ntabwo bakibafata nk'abantu nyine n'undi bashinzwe umutekano wapi babafata nk'amayiwabo nyine ziri aho ngaho nk'abandi bose bari aho ngaho ubwo kuba ariho haturuka urugomo birumvikana kuko abaturage barabizi nk'ahantu bahaturiye ahubwo ni iki cyakorwa kugira ngo urwo rugomo rucike ko kandi wumva ko ari ibintu bizwi kandi bisobanutse maze gufata indi ntera hano mu kigara muri gasharu n'ahantu habiri hose numvishe ijago y'abantu babiri mu kwezi kutari kwashira bose baba bari mu kabari kandi bikaba nijoro nyine baba banyweye bagatinda mu kabari akaviramo n'ikibazo cyo kuba barwana abagomba nyine kuba hakagombye kuba ubuyobozi ni mu gihe kandi iby'uru rupfu rwa nyakwigendera bikomeza bishimangirwa n'umuyobozi ushinzwe umutekano muri aka kagari ariwe Habyarimana Joseph iyi nkuru y'umunyerondo yangezeho mu rukerera ubwo ushinzwe irondo mu mudugudu wanjye yampaga amakuru y'uko hari umunyerondo wahohotewe azize ubwo bari bagiye gukemura ikibazo cy'ahari habereye amakimbirane mu kabare ako kabare kari ku muhanda wa kaburembo bahamagawe n'umuturage cyangwa ukora mu ako kabare mu masaha y'ijoro ababwira ko hari umuntu bavuniye imeza iyo meza uwo muturage yaje avuye kunywera ahandi niyo makuru bampaye yicara ku ntebe amaze kwicara ku ntebe intebe iravunika bimuviramo kugwa kuri ya meza iravunika ya meza imaze kuvunika icyabayeho habayeho
kumusaba ko iyo meza agomba kuyishyura kuko atari yanywere mwako kabare ariko bajyanye ubwumvikane urya wayivunye iyo meza arayishyura ikibazo kirakemuka ariko gikemuka bari bamaze guhamagara inzego z'umutekano ari ryo rondo ry'umwuga bahagera basanga ikibazo cyakemutse babwiye ko ikibazo cyakemutse cyamaze kurangira hafa aho ngaho hari umugabo nawe yarari mwako kabare witirirwa ku izina rya Muhammad nibwo yatangiye gutuka abanyerondo ababwira amagambo menshi mushinzwe iki muje gukora iki kibazo tuba twabyikemuriye ati nuko mwivanga mu buzima bw'abantu abanyerondo nta kindi bakoze bahise bahindukira basubira ku biro by'umudugudu n'urumundi aho bari bavuye urya mugabo Muhammad yabaciyeho yihuta cyane abatanga imbere bo bamubonye bagira ngo aratashye kuko umuvaga nta kibazo kindi bafitanye we kumbi yaje atoragura amabuye bakigera ku mudugudu nta kindi yakoze yahise yohereza amabuye abiri rimwe n'iryo ryafashe umunyerondo mu mutwe ahita yikubita hasi kuri ubu murambonya kugendera ukaba uri mu bitaro bya Kibagabaga naho nyiri gukora ibi ngibi witwa Muhammad akaba nawe yamaze kuba yatabwa muri yombi n'inzego z'umutekano Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi Murwanashyaka Timoteo utuye mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro avuga ko yaje gutiza imashini itsindagira muri kampani ya PCM Power Corporation iyi kampani ikabikora ibijyanye n'imyubakire ngo gusa nyuma y'iminsi 3 gusa bayikodesha ibihumbi bigera kuri 30 ku munsi akaza kubwirwa ko iyi mashini ye yibwe ngo kuva icyo gihe agatangira gusiragira kugera n'izi saha ngo iyi kampani ikaba nta kintu na kimwe iri kumufasha nkuko asobanura uko byamugendekeye kibazo ni cyangwa kampani ya PCM nakodesheje imashini ya Suteza itsindagira baza kumbwira ko yaburiye mu kazi kabo nyuma y'uko bambwiye ko yaburiye mu kazi kabo bambwira ko babikurikirana bakaba bansubije mu gihe cy'icyumweru urumva ni ku itariki kuva ku itariki 30 kugeza ubu ntago baransubiza nta gisubizo bigeze bampa niyo mbahamagaye ntibafata telefone kandi message bagiye bampa zo kumbwira ngo tuzakwishyura ku itariki ni tuzakwishyura ndazifite zigiye zitandukanye ntabwo bigeze bansubiza n'inyandiko bankoreye ivuga ko bagiye kumpimagana n'ibyo kuba nifashisha ntabwo bigeze bayampa barandereza koranaga ku munsi banyishyura amafaranga 40,000 banyishyuraga ku munsi banyishyuye iminsi 3, 24 na 26 n'itariki 28 ingaruka birazingiraho kuko ubungubu niyo mashini yari ntunze yonyine iyo nari mfite imbere n'inyuma urumva rero kuva aho muri imashini aka kanya abana bahagaritse kwiga kuko nabuze minerivari yabo inzu nyirimo amezi 3 urumva noneho amadeni yambanye menshi noneho bantu nanyohereza ati wenda jyahana dusange mu mujyi bikansaba kujyayo n'amaguru kuri hotel Okapi aho bakorera ruhande rwa hotel Okapi aho bakorera ntajyeho n'amaguru nabwo nkirirwa ntegereje ntihagire ikintu bansubiza bakambwira tuzagaruka ejo nabwo bikaba uko nguko aho hose niko nagendaga n'amaguru ngenda ngaruka kugeza rero isaha nta gisubizo cy'ukuri mfite niyo mpamvu nabashije kubiyambaza kugira ngo mwe mwamfasha mwebwe munkore ubuvugizi uyu mugabo akomeza yifuza ku ikampani ngo yamwishyura imashini tuza ko nakwishyurwa nakwishyurwa imashini yanjye nkishyurwa n'igihe imashini imaze imashini banyishyuraga 40 ku munsi nabo barabizi mfite ubutumwa bwa message bagiye bamaza mobile money banyishyura mfite ubutumwa bwabo bagiye banyarikira ngo nihangane babirimo iyo ndagira ngo ndifuza kwishyurwa nkabwo n'imashini yanjye mu kumenya iby'iki kibazo Nehema Nelson mu Rwanashyaka umuyobozi w'iyi kampani ya PCM Power Corporation tumuhamagara ku murongo wa telefone nta kintu na kimwe yigeze adusubiza gusa ubutumwa bugufi twamwandikiye nawe mu butumwa bugufi yatubwiye ko baje kwiyambaza inkiko ngo hari icyo urubanza rwanzuye twongeye kubaza uyu mugabo niba hari urubanza yigeze agirana n'iyi kampani ya PCM yadutangarije ko nta rubanza yigeze agirana nayo gusa ngo iyi PCM ngo yaje kurega kampani yabacungiraga umutekano ngo barebe ko iyo yakwishyura iby'iyi mashini gusa uyu mugabo we avuga ko hagati ya PCM ndetse na kampani yabarindiraga umutekano ngo nta kintu na kimwe ngo yayibaza bagomba kureba aribo yahaye iyi mashini kugeza ubu ngubu uyu mugabo akaba afite umugore ndetse n'abana bagera muri 3 ariko ngo kuba bajya kwiga ngo bikaba ari ingora bahizi ikindi kandi akaba amaze amezi agera muri 4 inzu abamo atayishyura kuri ubu akaba yarahawe priyave akaba ari kwibazaho ubuzima bwe yaza kubyerekeza bikamuyobera ariho ahera asaba inzego bwite za leta kuba zakwinjira muri iki kibazo bakaba bamwishyuriza iyi kampani ya PCM Power Corporation njye ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali
birashobora kubera ko iyo ugiye kwa mudugudu ukamusanga ari we wenyine akubwira icyo ashaka kubera ko nta n'umuntu wumve byavuze ashobora kuprimangatanya nta gihamye ubona ubundi abakwifitiye mu maboko ye akagukosora nyine ibyo biro bihari by'umudugudu ubwo mudugudu wajye umusanga mu biro nyine ukamubwira ikibazo yenda ukamubona ariko hari n'igihe ujya niwe ntunamubona ibiro muri rubanda rusange ntago yabona kwa gushyira muri ntebe turashaka ibiro byo mudugudu ibibazo byajya bikemukira mu ruhame bashikire yenda n'ibyo bibazo waba wabivugiye mu biro cyakwanga ukajya mu kagari urakoze mu by'ukuri nk'uko twabitangiye turakomeje icyo twifuza cyangwa se icyerekezo dufite ni uko ku midugudu wose twagira ibiro ubwo rero kwa mikoro azagenda aboneka tuzagenda dukomeza kugenda tubigeza hose mu midugudu ariko kandi n'ubundi bikorwa ku bufatanye n'abaturage ku bufatanye n'inzego zitandukanye ndetse hari n'aho tujya tugera ugasanga aba bana barangije amashuri yisumbuye mu gihe bari ku rugerero barimo kwitoza ugasanga mbese baradufasha ku buryo hari ibiro by'umudugudu twagiye twubaka kenshi biturutse mu izo nzira ndumva rero icyerekezo cyo ni uko dukomeze kandi turibwira yuko bizakomeza kugenda birushaho kuba byiza